hari umugore udapfa kunyaza urumva aho ngaho guko okay hari umugore nyine usanga utanyazwa n'umugabo wese ahuye nawe yego abashaka ababishaka cyane ababishaka cyane no kunyazwa kandi uzi neza yuko nkuko wavuze ngo utamunyaje nabo byakunda umugore uhita ugira uhita urumva ubishaka abanye umugabo uwo mugore ni ntabwo wamunyaza ukishyiramo ziriza ubwazo biba biterwa no kurangiza yego ndabizi dina biterwa n'umuntu bari kumwe na none nago wavuga ngo yegwishyiramo akahita azana amavangingo wowe bwawe wari ukuntu umugabo ashyiramo aba afite tekinike ze zo kurongora yego n'uwo nguwo aramutse afite umugabo ajya muca inyuma kumuca inyuma ntabwo yashobora umugabo umwe ko azi abagabo benshi ashobora kuba atazi n'abagabo benshi ariko we yikundira nyine we yifite ubushyuhe bwe mu mubiri we abantu barahari urumva kuko uwo muntu nawe ntabwo yanyaza ntabwo apfa kurangiza vuba kuko impamvu adapfa kurangiza vuba ahora bumva bishaka imboro zarenze imirongo cyangwa se imboro zarenze imirongo aba yumva abishaka niyo mpamvu rero mbamubwira gutyo oke nyine impamvu biba byagenze uko rero abagore bajya bashyiramo gahoro kuko ajya uba n'umugabo ngo hari igihe ngo kera nimba umugabo ajya uba n'umugabo utazi kurongora uwo mugabo utazi kurongora nk'uko rero turimo tubigisha ukuntu wanyaza uwo mugore uwo mugore cyane afite imishini iyo mishini ugenza gute urasasanura gahoro ukajyana impande zose aho kugenda gahoro umubeshye beshya iyo muntu wakushaka kwinjizamo iyo mboro kandi wapi aho mukoza kuri uwo munwa kuri iyo mishini wo ku munwa w'igituma usanga hari igihe amavangingo yanayagutera mu maso kubera ko ibushagarira buba bwabaye bwose yashyukwe yagize gute avuga amagambo menshi aho ngaho arimo yicurangira cyangwa yaririmbira ateye ikorasi avuga ati mama we cyangwa ngo uragahora ugira imbore imeze gutya ubwo rero urumva yuko tuba dukeneye ubukeneye kwiga kurongora rero harimo hari abasore pe benshi abasore urumva hari abasore bazi kunyaza ariko hari n'undi utazi kunyaza abo ngabo ni bo turi kwigisha rero baba batazi kunyaza uzi umusore uzi kunyaza si imiraha nawe zirabikuye uwo musore aba ariho n'umugore cyangwa umugore yakwanga kumunyaza akamubwira ati wanjye gira gushyika akamwerekera bikarangira abaye metero byose ni ukwiga noneho harimo uwo nguwo utabizi utazi kurongora wenda w'imanzi utazi n'ahantu imbura ica ntabwo umugore yabura nk'ica ariko atazi kunyaza imbere we kubona icyo ntabwo yabura ikirishakishirize uwo yashobora ngo urishakishiriza none se n'abacya bajyaga gushaka abantu babigisha kurongora ariko batazana imbere icyo ariko harimo n'abagabo badakunda batazi kurongora abagore bafite imyeyo reka reka aba ngaba n'undi ntabwo baba bazi kurongora umugore aracimyeyo ntabwo yajya ku mugore utaracimyeyo arakuzaho yamara gukuzaho ariko akagucika akagenda gake gake ukayoberwa icyo mwapfuye kandi umukobwa mwiza ntacyo ubura buri kimwe cyose ugifite ariko icyo kintu kimwe aricyo cyabuze cyo gutaracimiye aricyo cyabuze ariko dina njyewe harimo muri iyi minsi muri kigali yego ni muri kigali ntago benshi ntago bakunda guhura kandi nzi neza yuko mbere iyo abacimyeyo ari abahura n'inshuti zabo ubu ngubu byaroroshye ku mashuri barahura abiga muri interineti noneho ubu ngubu ngo hari n'imiti numva ngo banywa ikaza n'iyo basiga ariko imwe miti
nje ntabwo nyizera ntabwo ndanwo nigize numva ariko ntabwo nigize nyumva iyo miti bawika zundi umyenya niyo wikururiye wo wicira wababaye wacitse wababaye wacitse bisebe ugashyiraho n'umuti utatwinka ugashyiraho n'undi muti wawe w'igisambu wiyahiriye Sharu w'icyangu ntabwo ndw'icyangu harya ngo wambwiyengwe iwanyu iwacu muri gatsi gatoso ndaze mumva ku televiziyo kuri radio mumva muri televiziyo kandi umvura umwe nyagatare rwaze ujya kugira inyagatare utacigaze eh waba wenda fashwe ndafashwe ndafashwe okay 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 ego reka tuvuge ko wenda ndu munya kigali harimo abana benshi ngiye mbamvuga twebwe twajyaga nge twajyaga tujya ku ishuri barimo akabitwigisha ko nabarimo barabyigisha barabyigisha umwana uba muri enteri yahuriya arabiza gucimye ariko abarimo twebwe ngiye baratubwiraga ati muzegera ababyeyi banyu babigishe gucimyeyo ariko hakaba nababyeyi utapfa kubikoza ibyo bintu wakwasanga kukurukangana no muhindi aze ubabo babyeyi twebwe nababyeyi babitubwiye cyangwa twa ubundi iyo uri kumwe n'abana mwakuranye bagenzi bawe murabyigisha none se dina gihe ubu ukubitana n'umuntu ukuze mwa muri kumwe ibyo bakora nawe ukabibona mwagiye guca yamyeyo mwagiye gucinya yo mukuza ubwo mwagiye gusenya ariko mu kigali mukicara mukabyikorera nta kwitinya ariko se mbabaze ya miti munywa bavuga ngo birabizana ninde wawe umuti mwabakobwa mu kigali ibyo bintu bikaza oya ubwo wenda ni ibintu harimo ababi harimo ababikoze ariko ngiyewe nabikorewe n'umuntu nagiye kwa nyogokuru ngiyewe kwa kundi ngo bajya gusenya ngisanze gusenya ko mbaranyirukankana gajya gusenya nkabakurikira abakuru nyine tubajya gusenya bajya gukusha iyo myenge nge bakanyirukankana ngo ngende uwo mwana ariko bireberaho nako nge hari giye naje kugira hejuru gato baza kumva ko ibyo bakora atari ibyo baragambwa ati bagenza gutyo bitukora no gucimyeyo nyine yavuga ati muri gukora ibintu ngome kujya muri gusambana bate ndabivuka niko nyine mkena babigenza ariko ntaga bari byo ariko ikindi sibyo muri kigali kibazo kirimo naha mu mugi n'ahantu jya ubona ahantu umuntu aho ahurira n'abantu ku mashuri nti muri entere na wenda entere byakunda ariko harimo nabiga bataha ariko harimo nabadahura n'inshuti harimo nabadahura n'abantu barabizi barabizi ariko nubwo babyiga ku mashuri ariko hafi ya bose nago wawendera w'umuvuga ati wumva ati bavuga ati baca hano baca bagenda gute ari ukubyumva nk'umugani atazi ko bigenda naho tuba tubyumva nk'imigani sibyo ariko nk'uko ababyeyi muri minsi nibo bakafashije abana babo cyangwa bakanabibakorera kwa kuba bakiri batoya ntabwo bakiwubona no gahunda zabo ubwishatse cyakwanye ko wivuga nabo muri iyi minsi ahubwo nabakera bose nago batinya abana babo ko nge nabibwiye mama kanyiruka nabwiraga mama kanyirukankana ariko nge kugira ngo mbimenye ni nk'Imana yamfashije kuko ako twaba turi mu ishuri ukabona umukobwa wiyamini yakubwira ati ngiyewe ati gorata wowe rashya tugende nago nge ari mu cyaro ono ndo akaje bavuga nje nge nakoze iki nkavutse si wakwegera wa mukobwa akabinyigisha nje wa mukobwa yambere imfura ndanamushimira nje ntiwabinyigishije nkajya ngerageza nkabikora nkababwa mera yabikoze ndababanjya kunyara ndababora ngo ati sinzo njya kubikora cyane we najya kunyara inka zigasubira yo nga zindu bamwe bakambira babarukuramo wundi none hundi none bama kuvuga sibyo mwashaka kwishura wakumbya mwabona nkabireka pe nashaka kushaka kujya katwigisha ngo tubine bintu nibyize wakongera mwongya nkajyagiza gucimyeyo ariko nge ndagira ndamo ndabwira abana babyeyi bo muri kiga cyangwa nabandi bahandi bagomba kujya bigisha abana babo kuko ntago none iyo barabibigisha mbona bizaratayibwe abaho babyigira ku ishuri ariko umwarimu wa mbere umva dina umwarimu wa ntaga bice umwarimu wa mbere ni nyina ndi ko hari umugore nzi mu mugore wa pe ejo muri ni bwa nkoye umuntu
ngo nawe umutego biraza nawe wimbeshya nabo bya byaza ko tutakuye oya nabo byakunda utakuye sibyo ahubwo kugira ngo umukobwa kugira ngo ajye guciyo myego ajye kugura imiti wagiye amafaranga aba yagize ati umugabo yagendaga mucyurira kuko atacinyeyo ega no mugabo wawe yabigukorera ibyo ibi nyine ufite umugabo ukunda iyo ufite umugabo ukunda gucinyeyo arabigukorera arabigukorera rero mama muryamya arabigukorera kandi umukishima mwese mukaneze umubanye neza ariko buriya ngiye bona ngenda kibona kuri bona bye bikigaje naba bafite ubwoba ati nyabana babo kandi bakagombye kujya babakururira urugero muba mufite ipangu bitandukanye usho wenda urugero abantu banyesha baba biga batambagenda mu modoka bagataha mu modoka abo bakobwa na hantu aho na bagenzi babo ni hahandi icyo bahura no mukozi wabo nta nyina na se gusa nabahungu nabaki narusi nabanagura nabo bangu bahuza nabakozi kandi abakozi bakabavigisha harimo ibyo bya byiza sibyo ari umukozi wikundiye umwana kujyanga bimwigisha harimo n'umukobwa rumva ushaka kubiga akagutuka we mukozi ukiturize ukavuga ati mukobwa nagaze ibyarimo ariko bibaye uwo mwana yakumva nyina akayimukorera njenja numva umukobwa n'umubyeyi agiye kubyara ataraciniyeyo muganga aragukubita ariko nakwihanganira muganga aragukubita nyina akabikubwira ariko wivuga uko nkuko arakubabaza yego arakubabaza akanagutuka akanagucyurira yego ariko harimo nje mbona byicwa n'ababyeyi umugore umukobwa utaracimye n'uwacimye baryo hakimwe no ntibishoboka impamvu nk'iyo umugabo ari kukurongo yagakoza kuri ya mushino arayiryoherwa nawe kumva uri muri mudu kuko ntabwo wajya muri mudu ari gukubita ahantu hatari mushino abakubita nk'ukunoza niwo guhonda ku mubiri wundi urumva ni ibintu hari n'umugabo ubikora kangahe muka akajo katangira yajya yagira ibyago wowe mugore wagira ibyago akarungura hanze agahora n'umukobwa wacimye nta yumva itandukaniro ry'umuntu wacimyeyo utacimyeyo ubwo urumva rero ni hahandi umugabo atangira kuza akakubwira nabi bikavamo amakimbirane atagira ate adazanakemuka ariko we mukobwa ngiye nabajya inama yo kujya bacimyeyo niyo wenda nk'uko tutatuma tubivuga nka gutya wenda yavuga ati mama numvisha hano avuga gucimyeyo cyangwa ku mashiba kumva se hari abagabo bati umukobwa utaracimyeyo araryo umuntu utaracimye umwacimyeyo naryo aba hari ababakira n'abagabo cyangwa n'abasore kwa basore n'abikigihe hari batazi ibyo ari byo ya yego nuko byumva ariko ukera najyaga numva ngo umuhungu wajyanaga gusenya n'abahungu abahungu bakabacira imye bagaca kubwinyeyo cyane najyaga byumva bakabasenyera ubundi mwe mukamwibereye mu byanyu nge mu cyaro nge nuko nge byumva ngo mu cyaro ngo bajyaga hari ukuntu ngo mugenda mugasenya ariko abahungu bo bazi ubwenge bakabaha umwanya bakabacira ngo bazi ubwenge abikorera umugore we nk'uko byahozeho ubwo abikorera umugore byamucanze wowe nuzabona umugabo ari kugucira imyeyo utarigira inama kuyica nsuka wagukunze aho gavuga ati kugira ngo umute mutani n'abana bakunze abanaga bari babakunze ahubwo abayumva ati bibaye byiza mwatangana kuko uwo mugabo ugucira imyeyo yego abayikunda ariko imyeyo na ubanza nkubwire dina hari n'abagabo babyanga ariko aho bagaye ati nagiye ahantu nsanga ntaka afite ibi none ko umugore wanjye nari kwibaza none ko umugore wanjye ntabyo afite reka nko byagenze bite impamvu harimo abagabo baba batabizi batigeze bumva ariko abagabo bose barabizi dina kuko impamvu babizi ku mashuri barabyigisha kandi babyigisha ntabwo basohora abahungu ngo abandi ngo basigare aho ngaho no barabizi dina abahungu none se kwa jya kumva umuhungu twaraza tuva ku ishuri ukanya kumva umuhungu we wacimye se wacimye we ngo nyine barabizi
Yego, igitubake niba namishuna kuko aba namishuna bitaraza haba kuko nawe nibwo ugiye kunyara urababara umwezi gasubirayo none se wo kugira ngo wiri mu byo bintu mbere yo gusambana wagiye wabikoze ukiri muto wakumvisha inama z'abakuru ntabwo ubikora warakuze ubundi ni wakuze ntabwo bizi imyaka 10 uzagera mu myaka 15 haramenyereye ngo yaje akamubwira ati mwana wa ntuzaje kwisiramuza batujya kwisiramuza ngo ututange ububaye mugabo mu bandi ngo itutumanze bwawe iko no kwibeshya harimo umubyeyi batinya kubikora rero none se imyeyo ne clitoris nagashyimbo manwa ikareka wacishe nawe nagashyimbo ka rukwako Nimye yukwanyo. Buriye. Reka mbanze mubwire gucimyeye, sibyo? Nago ujya kuri rugongo. Reka reka. Ubwo uyishakira ku ruhande biri ku ruhande yayo. Ubundi myeyo ujya ku ruhande rwa rugongo. Yego. Noneho harimo umuntu abeshye abayenga wa muntu wajya ka. Harimo umukobwa wanda ubwire dina. Cyeze uyu kuri abeshye nayo iraza. Dina. Ikagatwikira. Dina. Ntabwo. Hari umukobwa. Ana mahuri. Na mahuri. Harimo abakobwa abagore. Niyo mpamvu bavuga ati kuki se iyo bari kukunyaza. Iramishi no hari gihe giye gukaho kuri ka kishimba niko niho bakubita. Iramishi no nari kagende yigira. Kugira ngo uburyo hebuze. Oze dena. Kuko iramishi no yitwikira hariya kugira ngo utagomeza wasana. Oze dena. Yego, icyo cyeye ngo mana yanjye yare kare kare. Oze dena. Ikosa. Harimo abakobwa abagome. Bakubwira ngo kurura rugongo. Reka reka. Hari umukobwa twajyanye koga ngiyewe. Umukobwa tugiye koga mbona mishinire kuri rugongo. Ntabwo ati kibi ni ibicyo umukobwa wakoze. Ngo se simba naracimye. Nazi mishinire kuri rugongo ubwo twajyanye. Iri mishinire ni izi gatwikira. Nyine banza ubedina. Mpamvu ndi kushaka kuvuga ndita gusobanurira. Koga bambwira ati se kubambwiye ngo bakurura rugongo. What? Nuko bakubwiye nje namubwiye ati imahirwe yari itaraba minini ubwo ati rero ntago imishino nayo urira na rugongo n'ukuri kw'Imana baramwishe ariko uyu muhanga wo gucimyeyo akura ku ruhande uzi ko ntihazi neza hasi ku matako bikizana noneho kwa kuntu buri gukurura ntago uwagiye rugongo no ariko harimo wenda utabizwa ko rugongo na hantu ibigize ibihagaze neza nibyo ndavuga rugongo ngo nako gashyimbo none iyo rugongo ukuntu bihagaze kuriya we yubaye kujya kuba byiza ntabwo uyegera ukora kuba none kubera ko biba bitaragaragara umukobwa utaracimyeyo biramugora kugira ngo ahera ubonye wenda nk'umuntu akamutangira akamubwira ati kora ahangaha ugenze gutya ugenda uzana n'utuvuta twimwe bidufite yego harimo batayafite twatwatsi tw'inyabutete turatwatsi yumfata amavuta y'inka ugashyiramo ubundi wamara gukurura ugasiga najyaga numva ajyaga numva musiga w'inobo ngo twika inobo ngo ntabwo ari inobo n'umucucu wayo yudabonye tube nge ntabwo umucucu ni ibibabi by'inobo nge ntabwo mbizi nge ndavuga ibyo nagiye numva ko nge nagiye ngana n'abantu bakuru cyane nyine ibyo inobo se iyo inobo yakurangiza hari ntabwo yakurangiza amo babikoresha noneho
ibaze kujya bonera ubwongo iri umushino man kandi abakuri imishini ibiri kwa kundi abari ibiri yakure kagatwi nyine urumva nawe baramwangije abantu nabagome ni nimuko nti nkagakungu gibura najaga numva ba sinzi uko navuga mudina harimo abantu babagume bagenda kandi bo bica ibintu babise none so niko umuntu abwiye ati abo twari umugabo kandi mukazaza musangira mwirwa namwicaye mwicaranye kombi araza ntabwo uziko musangira kandi warabizi neza akaza cyera kiba gidusangira umugabo kandi utabizi akaza cyera kiba gidusangira umugabo kagenda wamara ngiye nkiyemera ati ufite umugabo wanjye disi utajya unca inyuma cyane avuga kandi uwo uri kubibwira niwe barongora niwe barongorana niyo mpamvu ngo ati ubugome buriho nta karekare ok bakunzi ba Tigali Love Zone rero twaganiraga kuri ibyo ngibyo ariko dina genda agira inama abagore batagira bano babyeyi batagira abana babo ababyeyi ngiye nabo bashyira isoni ku bana babo abakobwa bacu turi kubyara bari kugiruka mubabwire cyangwa utangiye imukorera cy'uruhinja nabyo birakunda ndapanda ku uruhinja umuntu abikora afite imyaka kugera ku myaka iyo umukobwa agiye mu mihango nibwo batangira kugenda wivuga uko nguko ngenze umubyeyi kuri watangiye kukurura umwana we agifite imyaka 3 babigisha kurongora wowe barazaga gutora ubusurira ubyita gutora ubusurira iyo hajyaga ha ubukwe bamara gukora ubukwe mukajya handi ku cyumba cy'umugeni noneho icyo gihe bumvaga baraza umugeni cyangwa ukajya mujya kuri gadirishya inyuma batabizi mukajya kumviriza kukuru barakora yego nyine nibyo bavuga gutera gusura byawe uzumukeye yego ariko nta musore wagera ku muryango Neo kuzi muka kukanya kwa kunungo wa iha ya kabanga kugati yawe yawe ndakwiye mnye ndakwiye nama mvulero abano sega bazi kurongora ariko nubwo muzi kurongora haribyo mama utazi mugomba mugomba kumenya byose pepepepepepe umenye impande zose igituba kigira inguni zingana inguni eshatu n'amasikari atatu ugenda ukakunciramo imbaguro ukajya ugira ngo papapapapa aya masikari yanjye ntiwandi utawumva imboro ikugeze mu mutwe aho ngaho ewana imboro ni imboro n'igituba ni ibintu bihura byose imana yaremanye biryoshye ariko yego ni ibintu yego imana yabikoze ibizi sibyo yabikoze izi neza ko kurongorwa kurongora ari ibintu byose ibiha uburyohe bungana ariko sibyo ko itabahaye imvune zingana kubera ko sibyo ko muri iyi minsi twihaye tusigaye turenze kubera ko natwe bagore tusigaye turongora abagabo kandi kera abagabo barongoraga abagore gusa ariko ubu ngubu Imana yaratubwiye ati nabahaye ubwenge mu buramu nyuma no gushyiraho ubundi mugomba kujya mwese na mugabo ukirongora na mugabo urongora nta mugabo urongora wenyine n'umugore ararongora akunze ba Kigali Love Zone koko kwa karyoshye kadahora mwita abakobwa mwabwira abakunzi banjye munyihangane ndi kubona muri kundeba ukuntu adebe waje nakwihera koko ntiwashyutswe nakwigishe kugeza wawo bakunze kigaruzoni bayibayi